Rero mwana mukobwa turi kuganira aha ngaha, nyine hari inkuru isekeje yangezeho. Ubwo icyo gihe nyine nari mpuye n'umugabo bita Tegereza nyine. Umugabo bita Tegereza ambwira imico ye, arangije arambwira nti yategereje Heba aramuhemukira. Ni ukuvuga ngo Tegereza yari yapanze inama na Heba kuko bari baturanye, arangije Heba arigendera ntiyamubwira ko yagiye. Tegereza arategereza, aragumya aramutegereza, arangije aravuga ati sha mbonye umugabo, Heba ni umugome, mbonye ibintu yankoreye, ndi kubona kuko nkanjye Tegereza nirirwe ntegereje Heba. Noneho ubwo guhanyura umuntu w'umugabo yumva ibintu nyine barimo bari, umusaza yivovota aramwumva, arangije aragenda abwira undi w'inshuti ngo ntabwo uzi ibintu mbonye kwa Tegereza. Tegereza yari aturanye na Heba, ati none yategereje ahebye. Tegereza n'uturanye na Heba nyine. Ubwo inkuru yanjye mbanyizeho kuko nyine numva njye bineye n'umujinya kuba Heba ni umugome. Ariko none se ubundi ubwo ngubwo ubwo Heba wumva yaramuhemukiye, wenda wasanga ari ikintu yashakaga gukora. Heba rero ni umugome, yarahemutse. Iyo aza akamubwiza ukuri akareka gutegereza Tegereza, nuza Tegereza nagumye kumutegereza. Ariko nkawe muntu twumva wakoze agasubscribe, uzi ko bari kunsaba subscribe 1000 shazi zuzura amabyi, ariko subscribe 1000 kuzibona bizanyahagiza. Zuzura amabyi. Ntabwo mvuze ngo subscribe 1000 zizuzura amabyi, ndavuze ni subscribe 1000 zizuzura amabye. Dore ko ikinyarwanda cy'iki gihe kigoye. Oya ntabwo ari amabyi, mabyi ni nk'uko nshobora kukubwira ni njyanye amagi yanjye kuri tuwarete. Amagi kuri tuwarete? Amagi yanjye se suyazi nyine, akabuno kanjye gashobora kuba katuye kashyushye nkajyana amagi yanjye kuri tuwarete. Namwe bikomeye ngo namwe mu muritegure exam cyane rwose. Ndimo nditegura za kungufu, za karate n'ibindi kugira ngo uzarwane na exam yikandagiye. Buriya exam ubundi iyo witoje byombi, iyo uzi kungufu, uzi karate, karate nyine ukayitera karate, uzi no kungufu ugatera na njonogo, uzi n'indi migeri n'ibiki byose, buriya exam ntiyagukanga, urayitsinda. Buriya rero ntibizagutera ubwoba. Ariko muntu twumva wakoze agasubscribe ku channel yacu bayita 900, ukirebera video zacu kandi ukanaturwanaho. Subscribe 1000 urumva tutazazuzuza, kugira ngo tuzi subscribe 1000 bizasaba umwebwe.